Iyo waje gufata icyo kunywa hano, ushyira amafaranga hariya, ugasohoka ukagenda. Iricuruza, nta kindi kibazo. Ntabwo haba harangaye gutya, ntawe ucuruzamo hano. Numva nta kibazo rwose, kumba ari akamenyero kanjye nyine. Mba nzi ko inzoga ndayisanga hano, ngafunga iyo nshaka, amafaranga nkayashyira hariya, namara kwirangiza, maze kwica akanyota, ngasohoka. Ntabwo ijya ifunga. Turabifataga buri gihe, tuzaga kubifata, ariko umuntu akishyura, ntawavamo atishyuye. Ntawe wakwibamo ngo ubijane ngo ubiheze. Iyo uguze icyo uragura, ukarambika amafaranga, uragendaga, ariko iyo utagishyuye Uranyumva da? Genda ukangura mwana, ukangura. Mzee, oya, oya, oya. Iricuruza ya botike iricuruza, uraza ukagura ikintu ugashyiraho hariya, wibesha ukajana ikintu ntushireho isente. Muzee, mbabarira we, muzee, we. Ibi ni ibiki? Ngo byagenze gute? Napfuye muna, muzee. Wari utwaye iki? Wari utwaye iki? Nguze ibirayi n'itomati, ariko Ubijyanye. mwesheje 700 gusa. None yose nari nyajyanye, ariko ndayagaruye mwe, ko mbabarira we. Uruhuka. Ntago zongera munda we. Ikibazo munda Mukuru we. w'iki mwabagabo? We, wari wibye. Agarigari. Muzee, n'ayo ngayo nyine mfashe n'ibya 700 rwose, ntago zongera bana we. Toka. Ntabwo zongera. N'abari abajura bagenzi bawe. Igitangaza cya mbere Ndababwira we. Byagera. Ntiwabibonye? Yego. Uzongera? Ntago nzongera we. Muzee. Guta Oya, mu kiraro. ntago nzongera we, nirya none we. Haguruka. Nirya none. Mzee, byagenze gute uriya muntu? Uriya yari yibye hariya muri botike. Sindakubwiye njye ubwanjye. Nta cyaje cyanjye. Nawe oya, urabeshye, ntabwo bishoboka. Ntaje ahangaha. Singaye. Cyari ibirayi. Si ibirayi yibyariye. Arabigaruye hariya, ari amafaranga yarayazanye. Nta muntu n'umwe wajyana ikintu cyanjye, wa mugabo we. Uranyumva njye ubwanjye? Nta muntu wajyana ikintu cyanjye ngo gihere. Niki cyari kiriya? Nawe ubwawe uje nkaguha umuti, nawe ugatuza hariya. Nta kintu cyawe bajyana. Ese uwo muti ushyira kuwutanga n'abandi bantu kugira ngo umuntu naza kwiba? Bakwibye, wowe ubwawe ukaza iwanjye, ukagera iwanjye, ibintu byawe mu isaha imwe n'igice bagomba kubigarura.